imana erisambe nimero 20 na 7 bakaza mubiru ya fesi yungu yababaje abayovu cyane nago bazabyibagirwa yambe nimero 9 akaza cyuzwa Emmanuel wambaye nimero 5 Kororabo umusore wose muri gicumbi nimero 21 akaza Duksenge Jean Michel wambaye nimero 13 yavuye mu ikipe ya Gorilla akaza ari Shemze uyu musore nawe ni atari akaza Nshimimana Noel ni physiotherapist akaza na Shaka Geoffrey ni team manager ikipe ya Salim Baleri akaza ni Tegeka Idrissa captain igihe cyo kureba ikipe ye igihe cya gicuta ari kwitaza kuba mukoroherana buri wese yes ari nako mubwira ko agiye gutangizwa na Raveli Maxwell Jumeku tayari kwa Christian Teotoli ya wanenshi malipangu teruri mara tansio Prisere Lisombo atosore katule Cedric Kerizere Lisombo kaso jule jaji ataka ara kuzenguruka atansiva reisa mariko fata neza ya mpira na ufata yes ala utangiza neza chane alia yena chine neza kwa wamba jimana leo wali asika unga tanga pasari mbila shaka Robati Mukogotia Robati Mukogotia Mukogotia Robati Aratansi arakwerimina Robati Mukogotia Mukogotia Robati Mukogotia Ariko utangana aratansio kwa Kaunga Sumiza Robati Mukogotia Atansio Robati Hidro mpira ariko rafata neza chane ari atenshwe neza Atansi ara utanga neza chane ari kwa Enoki yao Ereza neza chane kwa Uta Hemuka Jean Devie Ara utaka zare katulebe Achina neza Ara kubani kwa mesele chikia Sanreza ya Ishimwe Kevin alias Rushimura yahita Rich Kevin imbere isamba papa biranga Elisa kwa Christian Teodori ya manage Maripan ariko mwizerwa Elisa umupira arawutakaza kina neza Maripan kwa Ishimwe Kevin Rich Kevin arajera yo Ishimwe Kevin attention attention yes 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 golazo golazo
Thank you.